Iyo imvura irimo kugwa umuntu aryamye, haba ari nijoro cyangwa se ari ku manywa, ku buryo urusaku cyangwa ijwi ry'imvura rikugeraho, usanga abantu benshi bagubwa neza no kuryumva, ndetse bamwe bigatuma babasha gusinzira bitabagoye, bitandukanye n'igihe barimo kumva andi majwi asakuza. Abashakashatsi bavuga ko umuntu akunda urusaku rw'imvura n'uruterwa n'andi mazi mu buryo butandukanye, kubera ko ubwonko bwakira urwo rusaku nk'amajwi adateye ubwoba cyangwa se aje atunguranye. Impuguke mu bumenyi burebana n'iby'amazi Wallace J. Nichols avuga ko urusaku rutagatifu rw'imvura, nk'uko arwita, cyangwa se the white sound of the rain, rudatuma ubwonko buruhuka gusa, ahubwo ngo runatuma bubasha gushyira ibintu ku murongo neza no kuvumbura ibishya, kuko umuntu aba atuje, bityo ubwonko bukabasha kugera mu gice cyabwo ubusanzwe tutajya tubasha gukoresha buri munsi. Ubusanzwe amajwi atunguranye akanga umuntu, akamukura mu mudendezo, bigatuma atahwa n'icyoba, ubundi ubwonko bugatangira gutegura uko umuntu agomba kwirinda, kuko aba yumva atagitekanye, cyane cyane iyo aryamye cyangwa se arimo kuruhuka. Urusaku rw'imvura ariko itarimo inkuba zesa cyane rwo ntabwo rukura umutima nk'uruje rukwituraho, ahubwo rwo ruburizamo andi majwi ashobora kubuza umuntu amahoro, ariyo mpamvu usanga iyo umuntu aryamye imvura irimo kugwa aba yumva atifuza kubyuka. Si ijwi ry'imvura gusa rifite ubwo bushobozi. Amazi y'inyanja cyangwa se ay'ikiyaga arimo umuyaga udakabije, cyangwa umugezi ufite isumo ryoroheje, nayo atanga ijwi riruhura ubwonko. Niyo mpamvu uzumva abantu benshi bakubwira ko iyo barimo gukaraba ariko atari mu mazi yo mu ibase, cyangwa se bari ku nkengero z'inyanja n'ikiyaga, ibitekerezo byabo ngo babigenzura neza nta kidobya. Ariko muri byose ijwi ry'imvura ngo niryo rudasumbwa, kuko imvura idakenera imbaraga zo kuyisunika nk'uko bigenda igihe umuntu ari mu bwogero, cyangwa se amazi y'inyanja n'ikiyaga, kuko agomba gusunikwa n'umuyaga kugira ngo atange ijwi. Tugarutse ku ijwi ry'imvura by'umwihariko, namwe murabyumva, abo rigeraho uko babyifuza ni ababa mu nzu zisakaje amabati, usibye ko hari abadasinzira kubera gutinya abarara bacukura amazu. Naho ku baba mu nzu zisakaye ku buryo batumva imvura, ndavuga ya mazu asakajwe na beto, birumvikana ni ukwiyambaza amazi yo mu bwogero, cyangwa se mukajya mujya ku nkengero z'inyanja, ibiyaga cyangwa se ku migezi ifite amasumo adakabije.